ikajya imubwira iti bibireke ikajya imubwira ngo iyi myambaro wayikundaga yihorere wakundaga kuryama wubitse ndaserekeraho niba ukinkeneye kumanaginga tukabana neza rekeraho kuryama wubitsinda urashaka kubaho uko wakajandutse kwa Petero na Yohana na Rwabugande kandi ushaka kunezeza Imana hari ibintu ugomba guhurwa inshuro nyinshi bidukoraho n'ibintu bidusaba gukorwaho rimwe na rimwe tukamunezeza muri bice bishoboka bikaduha garanti ko nkaho twamunezeje muri byose ariko Paulo yandikira abakorosayi arababwira ngo munezeze umwami muri byose mumunezeze mu bito no mu binini mumunezeze bababona batanabareba mumunezeze hagaragara hatanagaragara muri byose kiba presentable bakakivuganizamo amata murabyibuka ibyo bintu haleluya Dima ndavugana n'abantu buzuye umwuka wera. Mureka twemerera umwuka w'Imana ducebe, adutabe, aducure, atuvugutire imwamba zituvuki. Amen. Haleluya. Bavandimwe Imana yacu, turi igice cy'ubuzima bw'Imana. Imana atigira amaranga mutima Imana yakirakunda ntugatekereze ko ibya yakundaga mu mwaka ushize ari by'igikeneye subiremo babyita kukirutsa kikaruka yeba badata we bakareza amaganga bakayabikamo kikazagera ku rwego kiba presentable bakakivuganiza amata murabyibuka ibyo bintu haleluya ndimo ndavugana n'abantu buzuye umwuka wera mureka twemerera umwuka w'Imana ducebe adutabe aducure atuvugutire imwamba zituvemo Imana ihimbazwe bavandimwe Yesu aritegura kuza kujyana itorero ntabwo azajyana itorero ry'umubare azajyana itorero ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari niko ibyanditswe bivuga haleluya haleluya n'umubyeyi ajya kunezererwa uruhinja hari ibyo yahuzwe none urashaka kunezeza umwami byose ukibigotomera ntabwo byavamo ntabwo byemera Yesu ahimbazwe haleluya buri mudamu iyo yasamye arasama cyane cyane nk'abasamye bwa mbere aramaze akabisha akamezeza neza Yesu ashimwe ariko kuko yakira imbaraga zimuyobora atari buziyobora uko iminsi igenda uko iminsi iza imbuto yakiriye nimuhereza uburyo agenda ikajya imubwira iti bibireke ikajya imubwira ngo iyi myambaro wayikundaga yihorere wakundaga kuryama wubitse ndaserekeraho niba ukinkeneye kumanaginga tukabana neza rekeraho kuryama wubitse nda urashaka kubaho uko wakajandutse kwa Petero na Yohana na Rwabugande kandi ushaka kunezeza Imana hari ibintu ugomba guhurwa haleluya aravuga ati none ubwo yansuye reka nirukanke ngira utuntu nkaranga ariruka ariko kera Yesu yahinduye tere ntago ari byo akeneye uwo munsi sibyo bimunezeza uwo munsi sibyo byihutirwa kuri uwo munsi maze aramuhamagara amubwira ati Marita inshuro ebyiri Marita wiruhije muri byinshi Bakristo bene data uyu mwaka Yesu aragusaba ngo wikwirushya muri byinshi ahubwo agera umwuka w'Imana umutega amatwi akongorera ikihutirwa cyanezeza Imana cyakora ku mutima w'Imana reka duhereze Imana icyubahiro
Hallelujah. Ego mwabarokore mi hallelujah. Irembo Ryera TV. Irembo Ryera TV. Hallelujah. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Nitwa Tengera Pofia. Ndi umudamu ndubatse mfite umugabo umwe n'abahungu batatu. Ndakijijwe birumvikana, ntabwo nahabwa umugisha wo kuza hano ntarakira Yesu. Nkuko babibabwiye, nturutse mu itorero hano I Kanombe, Christian Worship Center. Umushumba wanjye mukuru yitwa John Paul Dabihashya. Ndashimira Imana ko mpa umugisha wo guhagarara hano uyu munsi. Uwo mushumba arabizi ko mpari hano. Ndi umushumba muri iryo torero. Mutware wanjye n'umushumba nawe arabizi ko ndaha. Ndanezerewe rero, ijuru rirabizi ko mpari, na Satani arabizi ko mpari. Amen. Haleluya. Umutima wanjye urishimye ko ntewe iteka n'Imana kuba mpagaze hano mpagarariye Imana. Ndashimira Imana kubw'ubuyobozi bw'itorero bwumviye Umwuka Wera bakanyakira. Ndashimira umukozi w'Imana wankonektinze hano. Imikorere y'Imana iratangaje. Hari hashize imyaka 9 nta nubwo muzi yambonye ndi mwivuga butumwa, ariko ngo hari cyasigaye mu mutima w'icyo gihe tubonana. Uyu munsi nibwo yampaye ifoto ye, n'ukuri niyo twahura sinamumenya neza, ariko ahabwa umugisha ko yumviye Umwuka w'Imana. Mu mikorere y'Imana ntago uyu munsi bwari bwire ntakandagiye hano. Ndashimira Imana rero ko mpari. Yesu abahereza umugisha. Ndasaba umuyobozi wa gahunda kumbwira igihe ndi bukoreshe. Ndabikunda. Okay. Yesu aguha umugisha. Nguha icyubahiro Mana yacu, nubashye izina ryawe rikomeye. Ntewe iteka no kuguhagararira munsi y'inyubako, munsi y'ihema ry'ibonaniro. Nakiriye ubwami bwawe uyu mugoroba, nakiriye kubaho kwawe, nakiriye icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Uhimbazwe Mwami kubw'abagushyize hejuru, kubw'abakuvugaga. Yohana yigeze ahishurirwa ibi, aravuga ngo nigeze numva amajwi y'abantu benshi ngo bavuga ngo haleluya, ngo icyubahiro n'ubutware no guhimbazwa n'ibyo Uwiteka Imana yacu, kuko amateka yayo ari ay'ukuri no gukiranuka. Uhimbazwe Mwami ko amateka yawe ari ay'ukuri no gukiranuka. Ayo niyo ngiye gutangaza uyu mugoroba, ayo niyo ngiye kwibukiranya n'abera bicaye muri iri hema ry'ibonaniro, kugira ngo ubwami bwawe bukomeze kugwira no kugwiza imbaraga muri twe. Reka tugukomere mu mashyi izina rya Yesu. Yesu abahereza umugisha cyane. Turi mu gitabo cy'Abakorosayi nk'uko bambwiye. Imana ibaha umugisha ko muri hano. Ndabizi neza ko iyi minota nanone Imana igiye kutugirira neza kandi.
Hari umurongo rero wa 10 nkuko nabihawe Bibiliya iravuga ngo mugende nkuko bikwiriye abo mwami mumunezeze muri byose mwera imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana. Reka nsubiremo rimwe gusa mugende nkuko bikwiriye abo mwami wacu mumunezeze muri byose mwera imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana. Amen. Uyu murongo nakuyemo ingingo zigera kurenye Bibiliya nkuko ivuze ibintu bigera kuri bine. Nanditse ingingo ya mbere ivuga ngo haruka b'umwami bakwiriye kugenda. Imana ihimbazwe. Aka gakiza twamenye ubu buntu twakiriye mu mitima yacu bufite imirongo ngenderwaho. Hari indangagaciro na kirazira byakagakiza. Ntagara ugupfa kubibamo gusa. Hari ukuntu ab'umwami bakwiye kugenda. Hari dimarse y'ab'umwami. Hari uko bakwiye kuba bameze. Imana ihimbazwe. Haleluya. Haleluya. Ab'umwami hari ukuntu bakwiye kuba bameze. Rimwe Imana yigeze kuba itanga igishushanyo mbonera cy'agakiza n'itangiriro. Ihamagara umugabo wita Noa, iramubwira ngo Noa igira hino nkubwire kuko isi yuzuye urugomo kubwa ibyaha by'abantu. Genda uteme igiti cyitwa goferu ukibaze utya. Imana ihimbazwe. Iramubwira ngo ujye mu ishyamba uteme igiti, ntuteme ibiti byeze gusa, ahubwo genda mu ishyamba uteme igiti cyitwa goferu kandi ntukibaze uko wiboneye, ukibaze utya. Imana imuhereza amabwiriza, iramubwira ngo iyo nkujya ugiye kubaza uyibaze utya. Imana ihimbazwe. Bavandimwe aka gakiza twamenye uko ab'umwami bakwiye kugenda. Umuntu nyuma yo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza akwiye gutega amatwi umwami akamubwira ngo ab'umwami bagenda batya. Amatwi yawe yaba yarabyumvishije. Reka duhe Imana icyubahiro. Ingingo ya kabiri, kumunezeza muri byose. Yesu we. Kunezeza umwami muri byose. Ubu hari ukuntu abarokore twiyorohereza kubera ko kunezeza umwami muri byose inshuro nyinshi bidukoraho n'ibintu bidusaba gukorwaho. Rimwe na rimwe tukamunezeza muri bice bishoboka bikaduha garanti ko nkaho twamunejeje muri byose. Ariko Pawulo yandikira Abakolosayi arababwira ngo munezeze umwami muri byose. Mumunezeze mu bito no mu binini. Mumunezeze bababona batanabareba. Mumunezeze hagaragara hatanagaragara. Muri byose. Icya gatatu aravuze ngo mwere imbuto z'imirimo myiza yose. Yose. Amen. Icyaka naravuga ngo mwunguke kumenya Imana. Naka kantu ngiye kuvugaho ninjire muri teme bampaye. Aravuze ngo mwunguke kumenya Imana. Niba hari uburwayi buhari mu minsi y'imperuka. Ni uburwayi bwo kutunguka kumenya Imana. Kumenya Imana rero ntabwo ari ukugonga igikuta gusa ngo uhamaho. Kumenya Imana birakura. Kumenya Imana birunguka. Kumenya Imana bitera imbere. Kumenya Imana biragaburirwa. Kumenya Imana birabyibuha. Kumenya Imana biba birebire. Haleluya! Imana ihimbazwe. Hari nubwo kumenya Imana bihorota kandi umuntu umubona raha. Kuhorota
gutesha kumenya imana ntabwo byakubuza kuzamuka usirimba guhorotesha kumenya imana ntabwo byakubuza kwatendinga amateraniro ariko Pawulo yandikira abakorosayi harababwira ngo mwunguke kumenya imana mumumere icyubahiro data yasahimbazwe jyewe rero nsoma insanganyamatsiko iravuga ngo kunezeza Imana mbega ukuntu mwahisemo insanganyamatsiko ikomeye iryoshye ariko igoye mu minsi y'imperuka ariko ishoboka hamwe n'Imana Yesu ahimbazwe haleluya nigiye haruguru nsoma ku murongo wa cyenda Pawulo iyo uhereye ku murongo wa mbere hano Pawulo yandikira abakorosayi Yesu ahimbazwe yatangiye abashima abashimira ko bumviye ubutumwa bwiza abashimira rwose ko babushyize mu bikorwa nk'uko babisabwa ariko ku murongo wa cyenda arabasengera amen Bibiliya iravuze ngo nicyo gituma dusaba tudasiba kubasabira uhereye igihe twabyumviye twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose ngo mumenye neza iby'Imana ishaka reka nsubiremo nicyo gituma tudasiba kubasabira uyu ni Pawulo abandikira uhereye igihe twabyumviye twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose ngo mumenye neza iby'Imana ishaka Yesu ahimbazwe nanditse ingingo ivuga ngo ntiwanezeza Imana utazi icyo Imana ishaka oya usibye n'Imana n'umuntu bisanzwe niba ushaka kunezeza inshuti yawe urabanza ugakora risaki ukamenya ngo uyu muntu ushaka kunezeza akunda iki muranyumvishije haleluya muraza kwihangana sobora kuba mbakuye mu mwuka nk'abamanura hasi ariko tuburimo n'ukuri muraza mutega amatwi ijuru muraza gusanga turi mu mwuka neza ntiwanezeza Imana utazi icyo Imana ishaka kandi ntiwamenya iki ntiwakimenya wowe ubwawe umwuka w'Imana niwe uzi icyo Imana ishaka ari nacyo cyayinezeza uramutse ukimenya nsubiremo Imana ihimbazwe maze niyo ushaka kumenya gift uhereza inshuti yawe ukora risaki ukanyura ku nshuti ye ya bugufi ikakumenyera ikintu gikora ku mutima w'iyo nshuti ushaka guhereza impano ukabona gushora imbaraga mu kumunezeza Yesu ashimwe Pawulo yandikira Abaroma mu bice 8:26 yaravuze ngo ntabwo tuzi gusenga ngahubwo umwuka w'Imana ubwe niwutunihira iminihi itavugwa ngo kuko azi gusenga uko data ashaka umwuka w'Imana niwuzi ibintu Imana ishaka umwuka w'Imana niwuzi ibintu binezeza Imana urashaka kunezeza Imana muri 2022 egera umwuka w'Imana ukore risaki umubaze ngo Imana inezezwa n'iki amen haleluya bavandimwe Imana yacu turi igice cy'ubuzima bw'Imana Imana yatugira amarangamutima Imana yacu irakunda ntugatekereze ko ibya yakundaga mu mwaka ushize ari iby'igikeneye nsubiremo
ingamba zo kunezeza Imana muri uyu mwaka nimuyegere mubanze mubaze umwuka w'Imana iki Imana ishaka Yesu ashimwe cyane subwo muzi ngo gutema igiti kitwa gofero hari ibintu dusoma ukabifata mu buryo buri samara ariko bifite icyo bivuze uzi ngo gutema igiti kira giti kihanganira umuhoro sibyo se yasahimbazwe ariko nk'ubu mbagirene haleluya oya aha ntago hari bumpurugero ubundi nakoresheje aka kavandimwe murareba kagakoresho se ubukera kahoze mu ishyamba ubuse nta hantu murora amasubyo nta masubyo murora mwebwe mukari imbere aho yahoze ekada do aha hantu hahoze hari ikibazo ariko imashini irahasena hageraho hayoboka bijyanye n'aho bagiye kuhatereka muranyumvishije kiriya giti cyemera gutemwa kiriya giti cyemera kubazwa kiriya giti kirihangana kugeza igihe kizahinduka impuge Imani dufashe cyane. Haleluya. Teka do imani cyubahiro. Umunani karindwi abaroma. Tugiye kwibaza none se n'uguhita tunezeza Imana ra. Ubu duhite twinjira mu kunezeza Imana. Hari icyo bisaba. Maze na hariya ku irembo hari icyo bisaba kwinjira hano. Ni ukuri hari abantu dusanze basubiyeyo kuko hari icyo bisaba. Hari icyo bisaba. Bwira umutima wawe ngo hari icyo bisaba rega. Ehe. Ntabwo ari ugupfa kubatizwa mu gikorwa cyitwa kunezeza Imana. Hari icyo bisaba. Kandi icyo bisaba ntago kiva mu kuzura urusengero. Icyo bisaba gikora ku muntu personally umuntu ku giti bigakora kunezeza Imana umunani karindwi tugiye kureba icyo bisaba kandi rwose ngiye no gusoza kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana Bibiliya zanyu niko zivuga ayayayaye ubwo rero hakeneye ibyitwa check up Pawulo abwiye abaroma terega burya abantu bakiri mu butware bwa kamere birarangiye rwose buriya agakiza ni imibare Nimukarore dusimbuka twuzuye imbaraga twabize ibyuya rekerekerere woya ngo mugire ngo ni ibintu bimanuka bikatwikubita paf rekata ni imibare agakiza kari formulated Imana ihimbazwe hari formula nibuka n'izi imibare gake ariko hari formula itaramvuye mu kandi nayize ngira nko mu P5 primary Area gushaka area length times width bihwanye na area nimibare ntushobora gukatira handi iyo formula ntago wayipfundikanya nuko bimeze Paulo yandikiye abaroma ati murashaka kunezeza Imana dore icyo bisaba abantu bakiri mu butware bwa kamere kamere kibabereye umuyobozi Kamere kibategeka. Kamere kibahamagara bakitaho. Kamere kibarembuza bakayitega amatwi. Aba bantu ntibasoboka kunezeza Imana. Ubwo icyo bisaba ntago tucyumva. Amen. Hallelujah. Aha, karindwi. Kuko umutima wa kamera ari umwanzi w'Imana. Kuko utumvira amategeko y'Imana
ndetse ntushobora kuyumvira erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza imana imana idufashe cyane haleluya haleluya icyenda bibiliya iravuze ngo ariko mwebweho ngira ngo n'abantu bateguye isimu cyokora mwebweho ntimuraba kamere ahubwo muraba umwuka ndakwikirije amena wowe uvuze haleluya cyokora mwebweho ntabwo mukiri aba kamere ariko se ahantu bizaducangira rero mu barokore tuvugira muri rusange ariko mwebweho ntimukiri aba kamere maze kamere rero ikakubeshya ikavuga iti singiharirata ntabwo mpari wowe umutima kutarya ruswa ntabwo ubizi ko kamere igihari amen kamere Yesu ahimbazwe kamere ntabwo washobora rero kwica kamere nta mbaraga wabona zihotora kamere keretse umwuka w'imana wenyine niwe ufite imbaraga zihotora kamere akayirangiza mu muntu imana ihimbazwe haleluya nigeze gukizwa nkikizwa nakijijwe ndwana na kamere nkamwe mwese nyine bamwe muri mwebwe kuko ni urugamba umuntu wese arwana narwo Yesu ashimwe yego ndwana nazo nshaka kuzireka noneho nkajya ndwana nazo nkoresheje jyewe nyine nkumva ngira ngo ari ibintu ndi burwane nabyo bikarangira uwo munsi ndaruha kandi nshaka no kuruhanya umuntu ushaka kwineshereza kamera araruha kandi araruhanya Yesu ahimbazwe nza kumenya inzira yoroshye bavandimwe gukizwa biroroshye iyo twamenye formula gukizwa biroroshye iyo twamenye ko turi housing zicumbikiye umwuka w'imana agakirizwa muri twe muranyumvishije iyo twamenye kwemerera umwuka w'imana agakora ubushake bw'imana mu nyubako za twebwe gukizwa biroroha haleluya haleluya duhereze imana icyubahiro imana ihereze umugisha abashumba ubu butumwa ntago bugezweho mu minsi y'imperuka bene ubutumwa ntago motivatinga muri iki gihe cy'imperuka ariko burakenewe haleluya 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 reka nsoreze ku murongo wa 13 bibiliya iravuze ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama imana ihimbazwe haleluya teraniro riraha ndanacoje mu kanya karibuze ndataha imana ihimbazwe waba umaze imyaka 40 mu rusengero waba umaze 20 cyangwa 3 cyangwa 5 amen ukaba ukiyoborwa na kamere uzapfa kuko garanti ya kamere ifite aho izarangirira naha ariko abantu bayoborwa n'umwuka bazarama imana ihimbazwe haleluya aravuze ngo nimwicishe ingeso za kamere umwuka w'imana bavandimwe ntabwo kwica ingeso za kamere bisaba kwirukanka imisozi bisaba gusenga iminsi 40 nabonye abantu bicisha inzara bakamara iminsi 40 bakongeraho iyindi ukagira ngo yabagariraga kamere muranyumvishije yararetse ibyo kurya yari ihotoye kubera iki
yabaye nkujya imbere y'Imana ariko ntiyabikorera mu buryo buri formulated musengesha umwuka mwicisha umwuka ingeso za kamere yesahimbazwa duhereza Imana icyubahiro haleluya buri muntu akeneye gukora check up akemerera umwuka w'Imana agakora general cleaning mu buzima bwe agakora umuganda rusange mu buzima bwe umwuka w'Imana niwe uzi ibintu bitubamo Imana yanga bituma tutanezeza Imana ari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo uzi ibyo nibwira uzi n'imigambi yanjye ngo uzi n'ibintu bimbamo Iyo ntekereza ishurirwa yari afite mba mbona byaramusabaga nk'itoroshe aravuga ngo uzi n'ibintu bimbamo ubwo se muzinga ibintu bitanezeza Imana bibahabona birya n'ibiki biba ahantu ahantu bisaba umwuka w'Imana kariwe aravuga ngo uzi ibintu bimbamo binyanduza bikangira imbohe ubuzi muzi imbohe ziri muri riteraniro ikintu giteye ubwoba rero Imbohe se imbohe z'abarokore za kamere zingeso za kamere yasahimbazwe zisoma Matayo bikemera zikavanga na Luka n'abakorosayi imbohe zingeso za kamere ziraririmba siprani kazamuka neza bakavanga na Ruto bigakunda ibi ni iki mbabwire nguki imbohe zingeso za kamere zigera no ku rwego ziyobora abandi zo zitiyobora Imana idufashe cyane haleluya ninde wemera ko yo turi imbere y'Imana tuba twaje imbere y'umuganga mukuru buri hari ukuntu winjira mu cyumba cya dokiteri ukagirora nk'ibintu agukoreye ukagira ngo we yabyikorera ariko nawe iyo yakozweho agira undi yinjira mu kindi cyumba nawe akamurebera muranyumvisha ibyo mvuze reka buri muntu amere nk'uwikingiranye n'umwuka w'Imana ajya amubwira ati du yaravuze ngo umvugutire kandi uncure reba ukuntu wamvuguta uncure inkamba zimvemo mu mpera Imana icyubahiro Nibande ndatekereza ndabona harimo abanyarwanda bakuru nibande bazi igisabo hari abantu bazi igisabo murakezi yego mana banza muheruka n'inka igisabo buriya kijya kugera ku ruhimbi cyanyuze mu process nini cyane kibamo ibintu bibiha igisabo bagikura ku ruyuzi bakagikeba bakagitaba mu icukiro icukiro murarize bakagitaba kikamaramo iminsi kikabora bakagikorera ibintu bita kugihura guturura bagafata icyuma bagahura gutururamo bya bintu bibiha babyita kukirutsa kikaruka yeba badata we bakareza amaganga bakayabikamo kikazagera ku rwego kiba presentable bakakivuganizamo amata murabyibuka ibyo bintu haleluya ndimo ndavugana n'abantu buzuye uyu mwuka wera mureke twemerere umwuka w'Imana ducebe adutabe aducure atuvugutire inkamba zituvemo Imana ihimbazwe Bavandimwe Yesu aritegura kuza kujyana itorero ntabwo azajyana itorero ry'umubare azajyana itorero ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari niko ibyanditswe bivuga haleluya haleluya nakirijwe muri mungu mwema mu mutara niho narokokeye kera twuzuraga umwuka wera kabisa iteraniro nkiri Yesu akatugire dutye ese ubwo muzi ngo gutera haleluya yuzuye ubuntu bw'Imana bibuza abantu kuba abasirimu nta kintu bitwara nta kintu bigabanya uzi ko nayiteye kuva mfite imyaka 12 kwitambuje kubyara abahungu bakurikirana uzi ko mfite umugabo mwiza
Dore nazanye na Ivete pepera iteraniro sheri. Nuguraza hano hari abakozi b'Imana batuziranye. Nukuri narayiteye ndabengukwa. Abakobwa bari aha tugire dusya ture. Haleluya! Yesu, buri ananze kubivanga. Natambiye Imana byakwivanga ibyo kwa Paulo yandikiye Abakolosayi nshobora kubyibagirwa. Ariko reka mbabwire, nta kintu bitwara. Nta kintu bitwara. Njya ntambira Imana nkasirimba uwo murarora ibibiro. Ehe, ubumaze byabaye byinshi. Njya ntambira Imana ku cyumweru kuwa mbere nkafata ivarisi nkajya kubyara. Reka duhe Imana icyubahiro. Nta kintu bitwara. Ariko icy'ingenzi ni ukumenya ngo nibyo Imana ishaka. Nibyo bimunezeza se. Nibyo bigezweho ku mutima w'Imana se. Reka mbabwire ikibazo tugira. Ibintu binezeza Imana kuri Tengera sibyo binezeza kuri Dafroza. Maze rero tugahinguka hano. Imana ihimbazwe. Tengera yasimbuka amatwi yayumvishije ibinezeza Imana ishaka. Dafuroza agasimbukana nawe ataramenye icyo Imana imushakaho. Bavandimwe, buri muntu ni ikinege ku Mana. Buri muntu akeneye kumenya icyo Imana ishaka yakora kikakora ku mutima w'Imana. Muranyumvishije? Aha. Abaroma 18. Esashimye cyane. Disi nashimye Imana ko yabampaye. Haleluya. Imana yacu niyo kwizerwa ntigibeye. Amen. Muranyumvise ibintu mvuze? Imana ni inyangamugayo kubyivuga. Nageze hano amaso yanjye abona ibintu Imana yambwiye mu 2000. Ndi mu ntabire y'iwacu nagiye gukura ibijumba. Hari ubwo Imana inavuga ibintu ukabona bidahura n'ahantu bivugiye. Ariko Imana niyo kwizerwa. Haleluya! Ukabona ibyo ivuze naho ivugiye ntago bimacinga. Ariko Imana ifite ukuntu ibimacingisha bigahura. Mu 2000 nabonye iriteraniro n'ukuri. Mu 2000 Imana itinyuka ikavuga mu ntabire irimo imigozi bigasohora ubu nyine saa kumi saa cyenda. Amen. Haleluya. Hari icyo Imana ivugira mu bihe bidashoboka niyo kwizerwa. We gusamenya icyo wakora kikayinezeza. Yesu ahimbazwe. Haleluya. Yabwiye Nowa iramubwira ngo ugende ubaze inkuge uyigabanye utya. Uburebure imubwira mesire, imubwira ikijyepfo, imubwira ikijyaruguru, imubwira aho idirishya rijya, imubwira aho imiryango ijya. Irangije iramubwira n'imibare igomba kwinjira mu nkuge. Si ubwo muzi ngo agakiza n'ibyo abagande bitatwara tugende. Oya, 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 oya. Birasaba gutega amatwi ijuru Imana ikakubwira ngo ndashaka kukizwa utya, ndashaka kugenda utya, ndashaka kubaho utya, ndashaka kureka ibi, ndashaka gukunda ibi, ndashaka ko wemera ibi, ndashaka kuzinukwa ibi. Ubwo muzira ngo ni ukwiterura tukijugunya mu kidendezi cyo kunezeza Imana. Maze n'umubyeyi ajya kunezererwa uruhinja hari ibyo yahuzwe. None urashaka kunezeza umwami byose ukibigotomera. Ntabwo byavamo. Ntabwo byemera. Yesu ahimbazwe. Haleluya. Buri mudamu iyo yasamye arasama cyane cyane nk'abasamye bwa mbere. Arabanza akabisha.
kibuza kimeze neza yesa shimwe ariko kuko yakiri imbaraga zimuyobora atari uziyobora uko iminsi igenda uko iminsi iza imbuto yakiriye nimuhereza uburyo agenda ikajya imubwira iti bibireke ikajya imubwira ngo iyi myambaro wayikundaga yihorere wakundaga kuryama wubitse indaserekeraho niba ukinkeneye kumaneginga tukabana neza rekeraho kuryama wubitsinda urashaka kubaho uko wakajandutse kwa Petero na Yohana na Rwabugande kandi ushaka kunezeza Imana hari ibintu ugomba guhurwa haleluya Yesu ashimwe ubu hari abarokore bahera muri kera habayeho kuba yarabashije kumenya ibintu binezeza Imana mu myaka yashize akabigendana nka identite imunyuza ahashaka hose akagera ku Mana ariko Imana ikeneye gukomeza kuyiba hafi ukamenya ikiyinezeza noneho kigezweho Yesu ashimwe ukamenya niki noneho Mana ushaka noneho niki ushaka noneho niki cyakunezeza noneho niki gikora ku mutima wawe Imana ihimbazwe hari n'abagabo baheruka ibyanezezaga abadamu babo cyangwa n'abadamu kera bari muri fiancé agaheruka ibyo agahoraza n'ibyo urugo rukangirika kubera ko atakoze risaki ngo amenye ikigezweho Imana idufashe cyane haleluya ntabwo wamenye ikintu kinezeza Imana birasaba kwegera umwuka w'Imana ukamubaza ngo niki cyakora ku mutima w'Imana umwuka w'Imana akakongorera akakubwira ngo niki noneho kinezeza Imana hari ubwo turuha tukabira ibyuya rimwe hari abadamu bigeze Imana we kuruha Yesu ari munsi ragiye kubasura bakubitana nawe bibiri iravuga ngo baramwinginga Marita na numuvandimwe we Mariya baramugaba ati turakwinginze ngwino dusure nuko arabemerera Yesu bamugejeje munsi wabo umudamu umwe missing point atakaza ingingo ikomeye yo kumenya igikenewe cyanezeza Yesu mu nzu ye murimo muranyumva Yesu ashimwe haleluya amugejeje mu nzu amusiga hakimwicaza bibiri iravuga ngo ajya guhihibikanishwa n'amazimano yo kumuzimanira mazara ruha ye datawe ngira ngo nk'abadamu baraha muzi uko n'akazi ko mu gikoni karuhanya iwe kararuha hari nubwo ugakora n'abandi ntibamenye imvune wagize uragakora nta mubare kagira ntiwamenya imbaraga washoye mari kubamva warushye mari tararuha bibiri navuga ngaza haza gucomplaining imbere ya Yesu haramubwira ati mwigisha ntago byitayeho iyo urora umuvandimwe wanjye kwicaye iruhande narushye naratangaye Yesu aramubwira ati Marita hari ibintu bibiri tavuga yewe iyo nsoma bibiliya njya nigirayo nahitavuze nkavuga ngo ariko hari ibintu basize nshobora gutekereza ngira ngo hari Marita hari ahandi hantu yari yarahuriye n'umwami azi ngo hagezweho ibyo kurya azi n'ibyo akunda aravuga ati none ubwo yansuye reka nirukanke ngira utuntu nkaranga ariruka ariko kera Yesu yahinduye tere ntago ari ibyo akeneye uwo munsi sibyo bimunezeza uwo munsi sibyo byihutirwa kuri uwo munsi maze aramuhamagara amubwira ati Marita inshuro ebyiri Marita wiruhije muri byinshi Bakristo bene data uyu mwaka Yesu aragusaba ngo wikwirushya muri byinshi ahubwo gera umwuka w'Imana umutega amatwi akongorera ikihutirwa cyanezeza Imana cyakora ku mutima w'Imana
Reka duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Yego mwabarokore mwe. Haleluya. Twemerera umwuka w'Imana atuyobore, atubage, adukebe. Yibubuye. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Ntago nababwiye ukuntu naje gukira ya kamere. Amen. Nagize Imana nshaka umugabo w'umukirisitu n'ukuri yambwiye ngo mbasuhuze. N'umwana mwiza Imana yabonye ububwa nagiraga. Ibona ntazabasha gukizwa neza. Impereza umugabo mwiza ukizwa. Ubwo zingo yankoreye iki? Muvuge ngo amen. Arambwira ati ubu rero hari umurongo tugomba gusoma ariko tukanawukora. Yesu ahimbazwe. Muzi se ngo kamere yari yarananiye icyo gihe niyihe? Na buriya umuntu iyo yakomeretse, abantu bagira ibikomere bisanzwe byo mu buzima busanzwe, abo bantu barakazwa n'ubusa. Ibintu mvuga hari abantu banyumva. Ushobora kumukandagirira inyanya akibuka ibyo bamukoze murenge. Akarakara umujinya udahwanye n'inyanya. Kumbi yasuye hakurya y'amazi kera. Amen. Niko nari meze rero. Nta kintu kitantonekaga abadatuye. Twahoze twe twahungutse tuva i Bugande Mbarara. Abadatuye. Umukozi acana imbabura nabi nasubiraga Mbarara. Yangiza amakara. Amara igihe ntake imibare yanjye yo guhura n'igihe amakara amaze nkasubira Mbarara. Murimo muraseka. Muzise ngo nka 98. Naho tugwa. Naho nibyo bibanza mwibereyemo. Naho Imana idufashe cyane. Nuko rero arambwira ati tugiye gusoma umurongo umwe. Salomo yanditse mu migani. Ame. Bice 16 umurongo wa 32 ni akarongo kamwe. Arambwira ati rero ni ukugasoma. Ariko ubwo muzi ngo byari byoroshye. Njyewe nashatse nshaka umupasiteri. Ubwo nari mama pasiteri. Urumva se? Amakara yakwangirika nkasubira Mbarara. Kandi nkahesha umugisha iteraniro. Haleluya. Fata. Duhereze Yesu icyubahiro. Haranditse ngo umuntu utihutira kurakara aruta intwari. Kandi umuntu ubasha gutegeka umutima we aruta utsinda umudugudu. Abarandangije. Ubu nzi gufata mu mutwe iyo bitacanze. Arambwira ati wa murongo narawufashe, sinari nzi icyo tugambiriye, numvaga turimo twiga ijambo. Ati warawufashe, narawufashe. Mu mutwe ati cyane. Ndambwira nti narawufashe. Ati ubu rero tugiye kwimuka kugusoma no gufata mu mutwe. Tugiye gukora. Tugiye gupracticing uno murongo mu rugo ariko. Mu rugo. Mu rugo. Haleluya. Kuko Yesu yarababwiye bari mu cyumba cyo hejuru, arababwira ngo ngiye kuboherereza umufasha. Ntabwo nakora ikosa ribasiga nk'imfubyi. Icyakora uwo mufasha nabamanukira mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Azabamara ubwoba, muzaba abagabo bakumpamya. Ariko nimutangira kumpamya ntimuzarenga ikaritsiye, muzahera i Yerusalemu. Amfada. Mugende mwicisha umwuka ingeso zanyu muhere Yerusalemu. Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuntumira. I Yerusalemu. Nimugende munezeze Imana muhere Yerusalemu. Yerusalemu naho muba. Yerusalemu naho murara. Yerusalemu naba musangira umuceri. Yerusalemu naba mwiyorosa nariko. Aiwe uzi kunesha kamere imbere y'uwo mwiyorosana.
ibyo bintu binezeza umutima w'Imana. Imana ibaganze, reka mbasengera umugisha, mugende mureke tubaze umwuka w'Imana icyanezeza umutima w'Imana. Muzi ko hari igihe umusore bita Dawidi yabyirutse mu gihe cye agakora ku mutima w'Imana, Imana ihamye iri mu ijuru avuga ngo mbonye umuntu, kandi si yari yuzuye abantu n'ukuri, iravuga ngo mbonye umuntu ufite umutima. Ubusa abandi ntago bahumekaga. Ariko mwaretse hakagira abahungu n'abakobwa, mwaretse hakagira abagabo n'abagore bagambirira gukora ku mutima w'Imana, ijuru rigakinguka rigahamya ngo mbonye iteraniro rifite umutima, mbonye abantu bagambirira gukora ubushake bwanjye. Imana ibaganze, Imana yacu, ntabwo twamenya ubushake bwawe, ntabwo twamenya icyakunezeza. Hari nubwo turuha tukamera nka Marita, tugakoresha imbaraga z'umubiri, tuzi ngo ni wewe turuhira ngo tukunezeze, kandi twataye ingingo ikomeye. Ntekereza ko iyo Marita adahitira mu gikari akabanza akabaza umwami ati, kudusuye ni icyo ushaka mwami? Ntabwo yari buruhe. Uturinde kuruha muri byinshi. Mwuka wera ndakwakiriye, Mwuka wera ndakwakiriye. Surira iteraniro umuntu ku wundi, umumenyeshe icyanezeza Imana, umumenyeshe icyo yakora Mana, umumenyeshe uko yabigenza. Mwuka wera b'abantu nta mbaraga twagira, kamere ni nkuru cyane, kamere iraturuta, kamere ifite imbaraga, kandi wari tumusanya n'ubushake bwawe. Ariko Mwuka wera umujyanama wacu, Mwuka wera twahawe nk'umufasha, Mwuka wera uzi intege nke zacu, ukamenya ubushake bw'Imana, icyambo gasura buri muntu, ukamumenyesha icyo yakora akanezeza Imana. Icyubahiro ni cyawe, mpagaze mu butware mpabwa n'ijuru, ndategeka imbaraga z'umwijima, ndafata mpiri imyuka iheza abantu mu bubata bwa kamere, imbaraga z'abadayimoni zituma abantu bahera mu butware bwa kamere zipfe, izina rya Yesu. Mwuka wera ngwino uganze, Mwuka wera ngwino utegeke, Mwuka wera ngwino uyobore, icyubahiro ni cyawe, izina rya Yesu.